wenda urabizi nko guca mu makona ya moto biba bigoye none acha mu byabananira akavuga ati suwe nireba ngukoresha kugira ngo bishoboye abwira ati utabese wanyuzemo nanyuzemo cyane reka twe kube wanyuzemo nanyuzemo neza cyane wakoreshejwe n'abagabo n'abagore barimo abagore n'abagabo arimo umugore umwe wakoreshejwe n'abagabo n'abagore kuri kona bariho umugore ubwo nyine ahandi bose bari abagabo nicyo kizami cyakugoye kubera ko ntacyo natsinzwe byose byaranyoroheye okay uri ku ishuri nicyo kintu cyakugora ikintu cyangoye cyane kugifatana guca mu makona ako nyine byageze aho nyine byiyumvamo binjyamo démarrage démarrage yo rwose ta uri umushoke uri munacye muri démarrage démarrage narayite neza cyane Right, twenye twasuze kandi twifurize amahoro y'Imana ari mu majyepfo amajyaruguru ibirasazwa n'iburengerazuba bwaryo ni Mr. Jean Ngugoni Alice Rwanda TV. Mwabibonye ko twakiriye umunyamakuru mushyashya ngo Jean cyangwa se ngo Bosco ariko nge nakiri umukobwa nakiri shoferi muraho neza asika nk'abana oya nitsika nk'abantu bakuru abantu bakuru bisaga gutya nyine yarasika ukabona ko nyine ari mukuru abana basika gute umwana arasika nyine ukabona arimo n'urugo gutesi basika gutesi ntabwo nabishobora ko ntabwo ndi umwana basika umwana rero ntabwo nabishobora kubera ko nyine ntabwo ndi umwana maji ugiye gutangira n'ubwami ruhe na Mr. Jean Ngugu n'ubwo atari ubwami abantu bakonye kuri kamera za Iris Rwanda TV chauffeur ngiye nkuze chauffeur usanzwe nitwa Brandine ama ndi umumotari mu karere ka Musanze umumotari yes cyakoze na kiri cyamamare cy'umumotari na umumotari wanga dufite mu karere ka Musanze ndakeka nyine abakora umwuga wo wa tagisi twara nyine abantu muri rusange kuri moto cyeka rinje ubaye wa mbere byakira gute ku rumotari numva nyine binera ishema cyane ko ahantu nyuze ku bantu bose baratangara mbese bakabyishimira cyane nitudede mutwa abantu eh ndusatse mutwa abantu ndusatse mutwa abantu Oya. Ntukabaki. Oya. Oya bakuna kufuta mu ntukabaki. Ntago mbizi. Muri rusange. Nyine oya kubera o nyine umuntu asuka ibintu ashaka. Ko nyine ni bisuko nyine bisanzwe bakita gakupe bira. Se mu mbura muzi. Eh? Se mu mbura. Oya. Ntago muzi. Uwo mwameze gute iyo utwaye umugore? Mba numva nyine ari ibintu bisanzwe nabiba bitaniye no gutwara wenda n'igitsina gabo. Mba numva ari ibintu bimeze bigasaga. Ngo muratabare. Ngo nta hantu bitaniye? Nta hantu bitaniye no gutwara mbese ubundi abantu bose. Kuba twara uba wumva ari kimwe. Uko wiyumva utwaye umugabo? Niko wiyumva utwaye umugore? Niko niyumva. Bagufate nta mpinduka mu mubiri ya kubera nyine ugutwara nyine ukurikirana ibyumba bijyanye n'umuhanda ntabwo wakwita ngo umuntu utwaye inyuma bimeze bite wapi okay ni Brandine turi kuganira nawe ikimotari kimazemo igihe kingana iki imazemo amezi abiri umuntu yakwibaza byinshi kuri Brandine umumotari nyuma y'amezi abiri ukora ikimotari kimaze kukweza kuki mu mezi abiri urumva aracyari makeya kubera nyine deni mu gutangira byatangiye kugorana nyine nta kinyabiziga
Urabizi ufite ikinyabiziga ari cyawe. No mu gihe cy'icyumweru kimwe nyine hari cyo ubona nyine. Wenda wabutangiye nko kugeraho. Ariko kubera nyine natangiye muri ngiye nabanje no nyibona perime nabanje kugira ikibazo cyo kubura moto yo gukoresha. Kubona nk'umuntu uma moto perime yabonye mu kwa kangara akadutangira urugendo rwa perime kwari kwahisemo gushaka perime ya moto nge mu kumenya ubwenge kwanjye nabonye kategori ya moto mu kwezi kwa kabiri wayibonye mu kwa kabiri utangira gutwara mu kwa kangara utangiye gutwara mu kwa gatatu utangira kwiga moto ubundi ku kibuga he mwari nk'abakobwa banga abantu bagufataga gute ni nge mukobwa wari hari nge nyine ku nyine abantu bazaga kwiga bikabatangaza babona ibyo ndi gukora bakumva ko nyine ari ibintu bidashoboka kavuga uti se nyiriye banga ukoresha kugira ngo ibintu uko byatunaniye nyiriye banga ukoresha kugira ngo ubishobore kubera ko hari abantu benshi nyine twiganaga noneho wenda urabizi nko guca mu makona ya moto biba bigoye none acha mu byabananira akavuga ati suwe nireye banga ukoresha kugira ngo ubishoboye abwira iti utabeshye wanyuzemo nanyuzemo cyane reka twe kube wanyuzemo nanyuzemo neza cyane wakoreshejwe n'abagabo n'abagore barimo abagore n'abagabo harimo umugore umwe bakoreshejwe n'abagabo n'abagore kuri kona bariho umugore ubwo nyine ahandi bose bari abagabo ni cyo kizami cyakugoye kubera ko ntacyo natsinzwe byose byaranyoroheye ok uri ku ishuri ni cyo kintu cyakugora ikintu cyangoye cyane kugifata ni uguca mu makona ako nyine byageze aho nyine byiyumvamo biyinjyamo demarage demarage yo rwose eta uri umushoferi munacyo muri demarage demarage narayite neza cyane utangira kwiga moto mu rugo bakubwiraga ngo iki ntago babyumvaga ntago babyizeraga kubera ko ubushobozi bwari bukeya none bakavuga bati ibyo bintu ugiyemo babiza abantu bajya babibananira ugasanga umuntu yagendeshejemo amafaranga menshi bikanarangira atanayibonye ati none wowe utwo dufaranga dukeya wari ufite uri gukoresha ugiye kudupfisha ubusa ibyo bintu ntago bizapfa gukunda ngiye nkanga gucika intege nyine mvuge ni uko byagenda kose nabona amafaranga ntayabona rwose nzajya kwiga nziga kandi ngiye nzabona perime ntago babyumvaga nyine mbese bancaga intege bakavuga ati ibyo bintu uri kujyamo rwose ntago ngiye ndi kubyumva ariko nyine ngiye nkanga kubumva kandi utangira urugendo rwawe utangira bizinesi umenya ubwenge usoje kwiga winjiye mu kazi wakoraga iki nacuruzaga ibintu bijyanye n'imboga ku kameza nyine bavuze imboga ntabwo bumva ko harimo amakaroti ibitunguru inyanya si ibintu bijyanye no mu gikoni by'imboga nyine wacuruza kubivanye hehe wabitwaraga gute byari bimeze gute nazaga kurangura hano Musanze mbijyana mu cyaro nyine mu rugo natangiye mbitwara ku mutwe nkaza kurangura nibase watangiraga ukaza Musanze utangiraga mvuye nyine ahantu bita Remera mu murenge wa Remera kuhava kugera mu mujyi birometero 16 oya irarenga amasaha abiri arenga umuntu niyo agenda n'amaguru natangiye nza kubitwara ku mutwe bigeze aho mbona nyine ni ibintu bigoye kubera mu rugo twe dufite igare ndavuga ni kwiga igare ntabwo byamworohera
cyari rya papa eh ntangira kuryiga ba babyanga nabyo eh na nayijyaho bakabavuga bati washa no we ibiki numva nako ya kwigishije gari eh no mu type twari duturanye agaranyangate ni wo nyigishije gari no mu type Oya, nous sommes les caritiers. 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 Nous sommes les ntangira ntwaraho nk'ibiro nk'icumi nyine ubona bigoranye ariko kubera ufite ikintu ushaka kugeraho ugakomeza nyine ukabishyiramo umwete byageze aho mbona nyine umusaza nawe ari kurikenera nanjye nkeneye nko kujya mu mujyi nkabona biragoranye kubera hari agasosiyete nabagamo tugabanye mbanguze akagare kanjye Nguri gari ya. Nguri gari. Yes. Nguri gari. Kwagura nyine nkazajya nza kurangura nkahambiraho nkabimanukana nkabijyanayo. No byageze aho numva igare riri gushaka kumvuna. Shatse kumvuna nabwi ni washaka kategori nako byarushaho koroha. No bavuga bakunze kuvuga ko abakobwa bavuga ko kwiga imodoka nyine urabizi nibyo bakunda gukora cyane abakobwa babake intege zo kwiga moto eh babakinege zo kwiga moto moto iragoye ati n'abasore zaratunaniye niko nyine baba bavuga eh bagahitamo kwiga imodoka nge nago nahisemo kwiga imodoka nahisemo kujya gushaka kategori ya moto kwiga biravuna bikugora moto ikugwaho bigira bite ariko nyine ukabyihanganira bitewe n'icyo ushaka kugeraho ubwo nyine nariyize kubera n'ubushobozi bwari bukeya ya nabona nk'igihumbi nkajya kwiga ninde kwishema ni teacher oya uwiga mu rugo wakwishyura amafaranga ya mu rugo mu rugo kubera ko n'ubushobozi navuga ko ntago nta bushobozi bari bafite navuga kuba bari kundihira ariko ikintu babyumvaga niyo bwabo bwari kuba buhari ntago bari kuyama kuko nge navuga ko mu kwiga moto nabikoze ku giti cyanjye najyaga naranguraga nk'imboga nakunguka we bibiri cyangwa se bitatu nafata nk'igihumbi nkaza kwiga si navuga ko mu kwiga kwanjye na ruhare ababyeyi babigize ubigare bakoresha nk'iminota ingahe igare nk'isaha kugerayo kubera ari ahantu ho kuzamuka habazamo no gusunika ukuntu kubera ari ahantu nyine h'imisozi byaragoranaga cyane ntabwo baba bagufite oya nge ntago nitaga ku bantu ubize abantu bamwe baravuga baragushima abandi bakavuga ati ntago ushobotse ako nyine kubera weho ufite icyo ushaka kugeraho ntago nge nitaga ku bantu kuri umukobwa akaba kunyonga bitwari ibiki n'ibiki bikakwambura na biriya bintu oya barabeshya barabeshya oya bari kubeshya barabeshya iki oya gari ntacyo uri gutwara kuko ufite agatebe keza ko kwicaraho katwaruke umaze gutwara igare uvuye ku gare utangiye kwiga moto ugeze ku rwego rwa moto umaze kubona perime igitekerezo cyo kwanga ubone moto wakugira icyizere cyo kugwa moto ngo uyitware se bimeze gutura mu verisa cyane nyine moto ntwara ndayiverisa
irakuze kwa musi yawe irashaje nanyina mwetero mugire nka gatatu eh gatatu gusa se furo ushobora no gutera ukazi kwibagirwa kuri no gutera deja numugenza akaba yana yana kwicara ku yindi kubera nyine gutera byagoranye eh kuyatso biba byagoranye ariko kubera ko aka tunabibutsa gukora into 9 kuri into 9 estash empire into 9 estash empire into 9 empire mukore subscribe yake cyane comment kugyango mukomeze murewe du filme twiza twabana bo muri muhabura bahari simbagiye ni muhabura hotel cyane muhabura ishuri icyabano kari muhabura twagiye kwa nyine biba bigoranya ariko kubera ko mba numva mbese mba numva arizo nzuzi zanjye mba numva arizo nzuzi zanjye kuba ntwara moto ishaje nge nacyo babintwaye nubwo yabita nubwo oya itakaho byaba urundi rwego kuko na hantu wacyo bakwandikira eh na hantu wacyo wisanze mu nzuzi zo kuba watwara moto nshasha wabyakira gute eh byaba ari byiza cyane yes natubwiraga ngo nari ndimo mvuga nyine kujyanye nyine n'inyabiziga nyine ndi kuma gukoresha kera kecu sibiye no gukecura rwo kecu nka nyiracyo njye nago ndu mukecura rahi oya umuntu kureba arabona uko ari mu myaka ingahe eh turaza kubigaruka ho nyuma namwe ku myaka eh kureka n'indi eh wi mizeneza mizeneza yes uyu munsi wa none w'ikinyabiziga cyawe gishya ari cyawe eh wazana kubisha umusoro uvukiremera oya na uvugisha kuko nyine ibintu byose birashoboka kuba ruguza imodo ugoreze ipikipiki yawe wakuya kubisha umusoro uvukiremera mana na uvugisha pe kuko uriya mufiance wa mwakunya kuvugana twavugane cyane munsuri eh nakomere cyane mwita inosa inosa tragusuje eh akano nawe twa tukazi Ah, no mucuruzi. Eh. Wasanga rwa kufashe kiga matasha. Oya. Oya. Credit kwaza tu inasa. Credit zainos. Yes. Kufashe kiga mo. Oya. Yakwishuriye. Ya nago yanyishuriye kuko nago yari yakagiza amafaranga. Eh, yari akiri umukene. Eh, nyine aracyuba ku buzima nago yari yagira amafaranga. Ubuse ntabwo bazamugutwara. Ya nyine birashoboka ko nyine ntago ibyo wabyitega ntabwo wabyifuza ikiriho nuko ushobora kuzagira imigi atazi yego ye n'abanyarwanda be Amanda gra ye cyakoze okay hasi turapininga nimero ukeneye kugenda na motari Brandine muhamagare kuri nimero y'ubone hasi y'ikiganiro ikindi njye nemeje kampani yo kugura moto reka dutangire campaign reka dutangire campaign mutigeze kuranga y'inshasha miliyoni ebyiri n'ijana na magana abiri gusa yakoze cyane bujetire ndabizi ndabizi umushoferi ndabasha bose kare nabyaze moto zite buje byiri buje byiri zina moto cyasha tukora mu mugizi ne gina magana ni se brandi uguze moto cyasha umva uzakora ukagira umva wayikora mu myaka inganiye nge ngemba numva bese akazi ko kumutara ndagakunda cyane ntago navuga ngo nzakareka mu gihe kingana gutya kuko mba numva rwose ndi fieri yabyo kubikora hari abakobwa bagenzi bawe batinya kano kazi k'umotari ni akazi kagoye cyane kugakora w'umukobwa muzagakora mu gihe kingana iki
Ya nta gihe navuga kuko ngiye nago navuga ngo karagoye kandi nkashoboye. Yego. Nanyuma kuza kuzwa. Eh birashoboka. Ubwo nyuma ya B ngiye gushaka iyihe. Nyuma ya A. Nyuma ya A. Ndamutse mbonye n'ubushobozi nashaka na B. Zinyiko. Umuyawe ntabwo byakunda. Duhura wambwiye ko wifuzaga kuba wahura na Sabe cyangwa Irene cyangwa Yago. Kwe kwifuza guhura n'aba bagabo. Ya. Katere kuri Sabe. Kuri Sabe. Ubundi Sabe ubundi njya mwumva ndanamubona cyane ku mbuga ako nyine mba numva se byakunda ko twahura nkunda kubona isimbi ye ubundi mu nzozi zanjye numvaga nyine ko byakunda wenda tugahura tukaba twaganira ko se nkabwira ubu byaca mu zihe nzira ko bubashe ndagufite sinzi niba byakunda ko twahura tukaganira hari wambwiye ngo wifuza kuba wa kwinspiringa abakobwa bakitinyuka bakora ufite ku rubuga nka rura rugari rwa Sabe urumva Sabe muhuye mukaganira nicyo kiganiro mwakorana kubyo kiki wenda we akurikirwa n'abantu benshi cyane cyafasha abandi bakobwa bagenzi bawe nyine twaganira ibintu nyine bijyanye wenda nge namuganiza ku kazi kanjye kubyo nkora kareba niba ari cyo yamfasha Irene na Yago nabo ni abasitari nyine bakomeye arakana bavuga ngo na Irene hawija urakaze yego komeza twambwira kuko nemewe na nyiri jambo ake takoze yego benshi bumva abanyarwanda umumotari w'umukobwa bamufata ukundi kuntu wowe ubona bagufata kute societe baranyishimira nge ubundi ikintu nge kinatuma bikunda cyane ko abantu benshi baranshigikira bavuga bati rwose wakoze igikorwa cy'ubutwari ibi bintu rwose ntago bisanzwe kuvuga uti se wakoresheje ubuhe bwenge ko twe byatunaniye benshi hari abantu benshi twiganye byananiye mana kubona nyine kategori ya moto nyine byagoranye ako nge rwose nagize umugisha nkora rimwe mutanyibona kandi tutoshya gashyira muri kamera bara rimwe mutanyibona like uri umukobwa uvuka mu cyaro bitandukanye no kuba uvugana mu mugi mu cyaro bagufata gute ya mu cyaro nabo byarabatangaje kuko bumvaga nyine ibyo bintu nyine bidashoboka ko nyine babonye ko bishoboka tuze bati hani ko byabananiye ubu byagenze gute nkubwire nti ikintu cyose nyine ni ukucyitaho no kumva ko gishoboka ubundi njye ndi kwiga numvaga ko abantu bavuga ko bamaze gukora kenshi ahubwo nkavuga nti uko byagenda kose uko bizagenda kose ngiye kategori ya moto nzayibona Niwe muntu nshimira cyane ya umuntu nshimira cyane ni uwanyitayeho mu kwiga ya nta ruhare yabigizemo aho ngaho kuko nawe ntabwo yumvaga ko byashoboka ubyakiriye gute nubwo akanga ugeze muri hoteli noneho muri etaje akanga tuvuye rene twinjiye mu mugi uri kumwe na Mr. Jean ngu ukora subscribe like share na comment kuri Iris Rwanda ukore wibuke kudusura kuri pasiwari n'ubwambere n'umiki ubwambere ubwambere iki ubwambere nyine ndagera hano ndetaje hano kuri Fatima Urwa unangute. Nabonye ari heza cyane. Se cyantangaje. Imana kuba nicaye aha ngaha yego.
uvuye ku gare uvuye ku gare uvuye ku maguru ujya ku gare eh ngize ngize kuri moto uvuye ku moto ngize no hotel eh eh tamaje tanaye cyane cyakoze mari kirane cyane rwose ikibazo kimwumbaza ubundi twasoze ikiganiro ya kibazo nakubaza ubundi uri muntu ki eh ngendi manaisa na mama ka randi we kuri pasaranye mu kiganiro ngendi umuntu mugari uri umuntu mugari nyine eh nara kuri pasaranye eh uba ukora iki yitwa Mr. Jean Gugu ndumusore ego urubatse ndumusore Urumusore. Okay. Ariko urateganya nyine kuzaba umupapa. Murabona wankenera. Abantu akiri mu makasa. Murabona wankenera. Sinzi niba ubwo bubasha nawe ugira. Kuko kuba nakubona. Right, Brandy, ni yena mwagira abakobwa bagenzi bawe hari abakobwa bakitinya mwaya turafata topic yo na Grace cyangwa se mama Amanda ivuga ngo kubyarira mu rugo byafatwa nk'icyaha ni topic mbiye kuri urugo muna Bosco ariko uyu munsi wa none kuko hari amafaranga siye bahereza abantu babyariye mu rugo bije kubyara nta kibazo ariko ni nawe byaba gasurviving mu buzima bubi wowe ubwawe ubifata gute ibintu kumutarabyara ukumukoba umwarongo live umana kibazo ufite ya nta kibazo gihari ntabwo babigutera ntabwo babintera benshi utamutse uravangura mu rezebiye nzu icyari cyo ntabwo nawe usoze nakavuze mama kudakunda abahungu ukunda abakobwa Bra manda mu gura mu kigana araba yarenga. Ni ndabo umugabo ni ndabo umugore. Oya, kwese turaba ko ubundi. Oya. Amanda biye kwicara. Ni ndabo umugabo ni ndabo umugore. Ni ahita mukubiki. Umugore. Right, turi kumwe na Teacher Shop muri Goyiko, turi kumwe na Bosco Design muri Goyiko, bose bakora muri kane, umwe ni muri kane n'undi muri gatanu, genda akwambike imyenda y'abagabo n'imyenda y'abagore muri kwa Bosco Design, de dusanga kuri Sante Passion Notre Dame de Fatima, dusanga Susa Garden Hoteli iri mu Kizungu hepfo kaze ku manda wa gatatu, dusanga kuri Flavan Ecole Resort naho turahari ku bwanyu buri kimwe cyose kigende perfect ni Mr. Jean Ngugu nkuko musanzwe mubizi kuri subscribe like share na comment ariko tutibagiye kugira ngo ngendere mero umuntu witwa Stage ni into nine empire umuntu mero wundi atera imbere kugira ngo sub mwaraziduhaye rebaho ni burugeze mu minota 2 urabuturemeye iyo dollars zatugereho ngana ku musozo nicyo kintu cy'amatsiko umva sangiza abanyarwanda ikintu cy'amatsiko ubu nge navuga ko ari nk'ubutumwa ubundi ngemba numva abakobwa bagenzi banjye batinyuka niba wumva nyine ikintu kikurimo ntutekereze ngo ese ikintu nagishobora ibintu byose birashoboka cyane
none ni cyo kintu hanze amaso ako ufite moto gutwara uretse kwa wabona moto yawe ni cyo kintu uri gufocusing aho cyane cyakugira umuntu cyane cyangwa umuryango wawe nyine urumva nyine mfite moto yanjye ibindi byose birashoboka cyane uko bishobora no kungeza kuba nashaka izindi kategori aba natera imbere ara abagore ba moto baba bakora muri ziko dufite uwa mfite inzozi zo kuba watwara imodoka rusange yego mbonye ubushobozi nabikora hari ibishuko byinshi duhura nabyo nk'abasore namwe nk'abakuba ntibyabura kuba utwaye moto ntabwo uhura n'abagabo bagushuka oya ntabwo ndabibona oya pe kubera ko ibintu nk'ibyo ndabikunze kubanga nijoro kandi njye nago nkora ijoro ngerageza gutaha hakiri kare ubundi ntangira saa kumi n'ebyiri byibura saa mbiri nkaba ntashye ubwa kane avuye kuri televiziyo ubwa kabiri orayiti turi kumwe namwe tugendane Musanze Kigali Kigali Gicumbi Musanze Ngororero iyo ni Virunga Express na yindi unadusanga kuri Virunga Hotel niho tuba turi urahasanga abantu beza cyane bakwakirane na yombi mbateguze akari mu gashyashya mu misiri imbere ka Mr Jean nakonongera ikindi kintu mwakoze Musanze murakoze bino wicare